Reka tubasuze mwese bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima nk'uko mubimenyereye mu kiganiro ubuzima buzima ni ikiganiro cy'ubuzima kibagezaho byinshi bitandukanye byerekeranye n'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Mushobora kwibaza ati mbese uyu munsi aha turi nishye. Aha turi kuri Kigali Citizen Polyclinic akaba ari ivuriro riherereye munsi ya Stade Amahoro hirya banki ya gisirikare ya CSS. Aho twaje kubarebera Dr. Nimubona Emery akaba ari muganga w'inzobere mu bijyanye n'ubuzima bw'umwana mu nda ndetse n'umugore utwite muri rusange n'indwara zifata abari n'abategarugori. Ushobora kuba wibaza byinshi bitandukanye, kwibaza akamaro ka ekografi mu gukurikirana umugore utwite. Icyo kikaba ari icya mbere. Ukibaza n'ibindi bitandukanye byerekeranye n'uburyo mbese ntwite. Hari igihe nshobora gutwita abana babiri nkabyara umwana umwe, hari igihe nshobora gutwita umwana umwe nkabyara babiri. Ibyo bibazo ndetse n'ibindi bibazo wibaza bitandukanye nibyo mugiye kugezwaho mu kiganiro tugiye gukorana na Dr. Nimubona Emery, aho agiye kubagezaho byinshi bitandukanye byerekeranye n'ibibazo twibaza nk'abakobwa ndetse cyangwa abari n'abategarugori muri rusange. Ashobora kwibaza ati mbese ni ryari nshobora gupima inda nguze ka gateste ko muri pharmacy nkabasha kumenya ko ntwite. Kugira ngo ubashe kumenya ko utwite nabyo kugira ngo bisobanukirwe nibyo mugiye kugezwaho mwa kino kiganiro. Ibyo byose ndetse n'ibindi tutababwiye muri rusange nibyo mugiye kugezwaho. Umwanya nuwanyu wo gukurikira inyigisho mugiye kugezwaho na Dr. Emery Nimubona. Bakunze b'ikiganiro ubuzima buzima nk'uko twatubikomojeho turi hanze tubibutse ko tukiri kuri Kigali Citizen Polyclinic akaba ari ivuriro riherereye munsi ya Stade Amahoro hirya ya banki ya gisirikare CSS, aho twaje kubarebera muganga w'inzobere mu bijyanye n'ubuzima bw'umwana mu nda ndetse n'umubyeyi utwite muri rusange n'indwara zifata abari n'abategarugori. Insanganyamatsiko y'uyu munsi twayibabwiyeho, ahubwo igisigaye nuguha ikaze dogiteri akadufasha kubagezaho byinshi bitandukanye byerekeranye n'insanganyamatsiko y'uyu munsi. Mwaramutse neza, ni muganga Emery Nimubona, ni umujinekologe kuri Kigali Citizen Polyclinics. Ekografi nyirizina tutarajya ku bibazo batubajije ni iki? Ekografi twavuga ko ni igikoresho tufasha kureba umwana cyangwa gusuzuma umuntu muri rusange, tureba ibyo tutabasha kubona n'amaso yacu tutabasha gukoraho ariko biri muri we n'imbere cyangwa biri byihishe mu muntu w'imbere. Ibyo bigatuma tubasha kubona neza cyangwa tubasha kumenya ibibazo umuntu bifite ari akabazo karimo cyangwa na cyane cyane mu gihe hatuye muri gineko na obstetrics ni kingenzi cyane kadufasha kuko twagiye muri kiganiro mu gukurikirana bwo umwana umubyeyi utwite ni igikoresho kingenzi cyane kitubwira kiturugaragariza uko umubyeyi wacu umwana we mu nda amerewe bikatubwira tugendeye ku gihe agisamwa hashize iminsi mikeyi tukabona uko bihagaze kugera aze avuke tugenda tureba ese umwana agenda akura neza ese umwana agenda harakabazo afite umwana n'igihe akarakabazo kariko kose tukabasha gukora tukabasha gufata gahunda zo kumufasha tukabasha no kumufasha akashobora kuvuka ari muzima. Yadufasha cyane cy'ingenzi kumenya ikibaturutse bafite mu nda kugira ngo tubashe gukora icyo cy'ingenzi tubashe kwenterivena mu gihe bishoboka hakiri kare. Murakoze cyane dogiteri gusobanura abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima ekografi nyirizina icyaricyo natwe tukumviraho. Abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima tugarutse ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi baribaje ati mbese ni ryari umubyeyi utwite ashobora kujya gupimisha inda muri ekografi noneho akaba yabasha kumenya igitsina cy'umwana atwite, muri make nk'igihe umubyeyi agisama
umubyeyi arasamye mbese hacamo igihe kinganiki kugira ngo ajye gupimisha inda muri ekografi muri rusange nuko twatangiye tubivuga ekografi ni igikoresho cy'ingenzi cyane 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 kuri twebwe mu kuvura kwa misi yose na cyane cyane mu gukurikirana ubuzima bw'umwana mu gihe ataravuka guhera akisamwa kugera kuvuka bisobanura ko igihe cyose umwana ari mu nyababyeyi kuko nta kundi kuntu na kumwe twabasha kumukurikirana kiretse kuko tutabasha kumubona n'amaso yacu ariko ekografi iradushyira hafi hamwe n'umwana tukabona tugenda tureba ese kuko nk'umwanya wa mbere muri trimestre ya mbere biradusaba ko mu gihe umubyeyi atwite hashize iminsi umubyeyi mu gihe cyangwa umukobwa atwite abuze imihango iminsi iye kubura imihango agashaka ibyumweru bibiri ni byiza ko aza kwa muganga tukareba ese inda yacu ese niba atwite inda yacu ese irimo nyababyeyi hanyuma muri tugezagenda tureba mu matrimestre akurikira uko bihagaze hanyuma rero nk'uko twabivuze mu gihe tumukurikirana hari igihe tureba igitsina ibyo gihe igitsina nacyo tukireba hagati ne kugira ngo ushobora kwibona mbere guhera ku byumweru 11 ushobora kwibona ariko ubushakashatsi aho bugeze uno munsi bigaragara ko icyo gihe hariho twavuga ngo nk'ibyago byo kwibesha ku gitsina kuko kitaba kitaragaragara neza muri icyo gihe rero hari igihe cyagenywe cyo kugira ngo umuntu abashe kubona amahirwe yo kubona kubona igitsina neza kugera ku bice 99% no kuvuga ngo haba hariho porcentage rimwe ariko 99% n'igihe yuko umuntu yashaka kwibesha ariko 99% byatuma abona tubona igitsina neza tutibeshemo na gato ibyo nabyo igihe cyabigenewe ni kuva ku byumweru 16 kugera ku byumweru 26 icyo gihe tubasha kubona igitsina cy'umwana neza tutibeshe murakoze cyane dokiteri muri rusange gusobanura abakunzi b'ikiganiro ubuzima uburyo bw'imikorere ya ekografi ndetse n'igihe noneho umuntu ashobora kumenya igitsina cy'umwana atwite hari abantu benshi batubajije ikibazo kigira giti hari igihe nk'umubyeyi atwite abana babiri yajya muri bamusuzuma muri ekografi bagasanga atwite umwana umwe yajya kubyara akabyara babiri cyangwa bakabona atwite abana babiri yajya kubyara akabyara umwe ubwo byaba biterwa n'iki muri aho ni muri rusange cyane cyane twavuga mu gihe umubyeyi ashobora kujya muri ekografi kuko ekografi yonyine yatubwira mwanya wa mbere agitwita ni ekografi yonyine yatubwira ese uyu muntu uyu mubyeyi atwite umwana umwe cyangwa babiri cyangwa batatu cyangwa barenga cyangwa yinda ntizavamwo umwana azabasha kuba kubona ubuzima iyi mu gihe ashobora kuba tucaca no gukora ekografi mu ishyamba tukabona ni inda y'ubura murumva ko aho ngaho ntabwo hazavamwo umwana ahubwo ni uburwayi iyo nda ni ngombwa ko izavanamwo tuzavamwo icyo kibazo tuzayivanamo hanyuma akabona gukurikiranwa akavugwa hanyuma rero dushobora kubona ushobora gukora ekografi mu minsi ya mbere ukabona umubyeyi aratwita abana babiri mu ekografi mu minsi ya mbere nyuma bikaza kugaragara ko bizagaragara ko hageze kubyara ashobora kubyara umwana umwe icyo nicyo twita ngo ni twin vanishing syndrome muri icyo gihe no kuvuga ngo haba umwana umwe muri aba babiri aba yarapfuye hanyuma hakabaho icyo twita ngo resorption no kuvuga ngo kamaze gupfa gashobora gushonga kagenda gashonga ibice ku buryo hashobora kuhagera no kuvuga asanga hari igihe tubona ibice harasazwe ibice by'ibisigarira by'umwana apfuye cyangwa bikarangira bikagaragara ko igihe tumukurikirana cyangwa hageze kuvuka hasigaye gusa umwe bivuga ko na bya bice byabaye resorbed ni ukuvuga ngo byashonze byashizemo murakoze hanyuma kuri icyo aho niko mu gihe umwana atwite umubyeyi twasanze atwite abana babiri bikarangira byaye umwana umwe ariko hari n'igihe warumbajije ati ese hari igihe dushobora kubona yari atwite umwana umwe mu nyuma tukabona ko ari afite abana babiri
agiye kubyara cyangwa mu nyuma yo kumukirana kona by'abana babiri bisobanura ko niba icyo gihe kugira ngo ishoboke nuko ataba yarakoresheje atari yari kukiranishije neza bisobanura ko ataba ari bya bindi abantu yibwira ngo ndatwite mfitemo ntakoresheje ecography ntakurikiranwe neza icyo gihe nk'ababyeyi badakurikiranwe neza ushaka gusanga ntago bigize bimenyekana ko afite abana babiri aho naho nta na kumwe byashoboka kiretse kuba atakurikiranywe atakoresheje ecography kugira ngo bigaragare umuntu abimenye ko afite abana babiri kuko nta abana babiri cyangwa barenga cyangwa umwana umwe tubibona muri trimestre ya mbere muri trimestre ya mbere niho tuza tugera tukavuga ngo dufite umwana umwe cyangwa babiri ntabwo umunyu babishobora kwiyongera kiretse tuzi kuri syndrome twavuze mbere icyo bita vanishing syndrome twin vanishing syndrome niho umwe ashobora gushonga ariko iyo dufite babiri hagiye cyo kuvuka bisobanura ko twari dufite babiri cyangwa twari dufite batatu barenze cyangwa barenzeho ariko ntabwo twaba dufite umwana umwe ngo mu nyuma tubone abana barenze umwe babiri cyangwa batatu nuko bari bahari na mbere niyo aho naho twabwira ababyeyi ngo igihe utwite ni biza ko ushyizomisha kwa muganga bakamenya nawe umuganga akareba neza hanyuma nawe akabwira inama y'ukungene uzitwara n'uko uzabaho kugira nawe ntutungurwe nuko uhabyara abana babiri cyangwa barenze kuko ufite abana babiri cyangwa umwana umwe ntawe dukurikirana kimwe hari ubwo twiha dukurikirana ufite impanga cyangwa barenzeho batatu tugukurikirana byihariye atari kimwe n'igihe utwite umwana umwe kuko risike zigenda ziyongera iyo risike zigenda ziyongera ni ngombwa ko umuganga namwe mubimenya akakubwira inama n'igihe hagize igihinduka ukamwitura hakiri kare atakibazo kiravuka murakoze cyane dogiteri tubonye ko kwipimisha inda ku mubyeyi ari ngombwa kugira ngo abashe kugira umwana wo mu nda abashe kugira ubuzima buzima ndetse n'umubyeyi muri rusange bityo mubashe no kumufasha n'inama n'uburyo ashobora kwitwara kugira ngo azabyare umwana wujuje ubuziranenge noneho nk'abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima baratubaje ati mbese kwipimisha kuri ecography nta ngaruka byaba bigira ku mubyeyi murakoze kuri icyo kibazo hari abantu benshi bajya wibaza natwe bajya bitubaza nk'ubwo bagiye muri consultation ngo mbese ecography ngo ahandi ngo twarangwe nageze gukoresha nk'ubungubu ngo nageze gukoresha nk'umwaka ushize agakoresha x-ray icyo bita iradiyo ati barambwira abanza nkumvira inama twamenyesha ko ecography nicyo gikoresho cya mbere dukoresha kugera uno munsi kitagira inkurikizi kitagira ingaruka wagikoresha igihe cyose ushatse mu gihe hariho icyo ushakisha kumenya ukurikirana niba harimo ikibazo cyangwa bisanzwe ari gukurikirana umubyeyi utwite ariko twamenyesha ko ecography nicyo gikoresho cya mbere dufite uno munsi kitagira inshuro wagicamo cyose atangaruka n'imwe ihari kugira uno munsi tuzi izwi murakoze cyane dogiteri kumara impungenge abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima tubibutse ko kino kiganiro turi kugikorera ku ivuriro Kigali Citizen Polyclinic rikaba riherereye Remera munsi ya Stade Amahoro hirya banki ya gisirikare ya CSS dogiteri n'abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima baribaje baravuga ati mbese nk'umubyeyi utwite ni izihe nshuro ashobora guca muri ecography yenda inshuro narengwa cyangwa bavuga ati yenda umubyeyi utwite byibuze yagakoresheje ecography izi uyu mubare uyu n'uyu nk'uko twari tubisobanuye mu kanya turavuze ngo ecography nicyo gikoresho cya mbere dufite kitagira inkurikizi kitagira ingaruka ni ukuvuga ngo icyo dushishikariza abadukurikirana ni uko hariho gahunda isanzwe izwi ariyo gukurikirana umubyeyi tumukurikirana birabizwi ko ari inshuro umunani icyo gihe hari igihe umuganga akurikira akavuga ati iki gihe cyane cyane mu mpera tugutangira kumenya uko wenda ese inda yacu iri muri nyababyeyi ese inda yacu imeze gute umwana wacu ameze gute mu nyuma tukazareba ese nta kibazo na kimwe afite cyo bita anomali ese tugenda tucekinga tureba ese nta kindi kibazo umwana afite
tumaze kubona ese mu nta kandi kibazo kari nyuma ese nyabye yacu meze gute ese umwana wacu ameze neza ese amazi arahagije kugera igihe cyo kuvuka ko cyane cyane turakora ekografi mu misi ya nyuma kuko tukandukurikirana umwana uko ahagaze tureba ko nta amerewe neza mu gihe rero ntago twantagande igihe cyo icyo gihe nkishura umunandi cyo akenshi turamukorera kuko hari impamvu yo gukoreza ekografi hanyuma ikindi nacyo hariho n'igihe afite akabazo igihe afite akabazo nabwo ashobora umugore ashobora kuvira kunda ashobora kutumva umwana ashobora kutakumva mbese akabazo kose yagira dushobora gukora ekografi tukareba uko ubuzima bw'umwana buhagaze kuko ngo twabyumvise yadufasha kandi nta nkurikizi ihari kiretse icyo idufasha kugira ngo dufate ingamba dufate tumenye gufasha tumenye gahunda zo gufasha umubyeyi ese umwana ni muzima ese umwana ni niba yanavuyemo ese inda yavuyemo ese hari ibisiga inyabye yacu nta kintu kikirimo cyangwa harasigaye ibindi cyangwa ese inyuma inda yacu iri inyuma y'ababyeyi umuntu yatwitiye inyuma y'ababyeyi byose tukagenda tumenya uko umubyeyi wacu ahagaze n'uko inda yacu ihagaze ibyo rero bishandura ko dushaka gukora ekografi igihe cyose bikenewe kuko nta yindi ngaruka n'imwe ihari kuko gukora ekografi murakoze bakunze b'ikiganiro ubuzima buzima tubibutse ko mu kiganiro turi kumwe na Dr. Nimubona Emery akaba ari muganga w'inzobere mu bijyanye n'ubuzima bw'umwana mu nda ndetse n'umubyeyi muri rusange n'indwara zishobora kwibasira abari n'abategarugori noneho Dr. akaba dusobanuye byinshi cyane byerekeranye na ekografi hari ikibazo mwatubaje muri benshi Dr. tukaba tutamurekura tutababarije iki kibazo Dr. abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima baribajije bati umukobwa akoze imibonano mpuzabitsina idakingiye cyangwa umudamu nyirizi nenda nago mw'ibyo bihe ashaka kuba yatwita cyangwa ashaka kumenya nimba yaratwise niyihe minsi cyangwa interval iri hagati umukobwa cyangwa umugore yakoze imibonano mpuzabitsina ashobora kujya kugura ka gateste bagura muri mu mafarmasi atandukanye bavuga ati ndajya kugura gateste hashize iminsi runaka noneho mbashe gupima inda abari bwigaragara kuri ka gateste muri rusange nk'icyo yenda tushobora kwita muri terime y'ubuganga yenda nka biological incubation y'icyo gihe bishobora kugaragaza nimba atwite muri rusange so murakoze kuri icyo kibazo hanyuma mu gihe umukobwa cyangwa umudamu yakoze imibonano mpuzabitsina idakingiye hanyuma akabona imihango ye iratinze imaze icyumweru kimwe icyumweru bibiri itaraboneka cyangwa afite n'ibimenyetso bindi bishobora gutuma tubitwere bitugaragariza ko hariho atwite cyangwa afite impinduka muri we ashobora kumva noneho abishe mu kanwa akumva mu nda ntabwo ameze neza ashobora kumva ibindi bimenyetso byinshi cyane ashobora kuvuga ariko twavuga ngo ibyihe by'ibyumweru bibiri mu gihe hashizemo icyumweru mu gihe wateza kubona imihango utarayibona icyo gihe urakora test pregnancy test aricyo kiya kizame cyo kureba umuntu atwite kuko kiya kizame kigaragara ibyumweru bibiri iyo umuntu atwite ibyumweru bibiri cyangwa bitatu ushaka kubona ko atwite kishaka ko positive iyo kitari positive icyo gihe turategereza iki cyumweru kimwe tubona tubikora hanyuma igihe tuvonye ibyumweru bibiri ashize tugendeye ku gihe yateza kubona imihango icyo gihe arakora iki araza ashobora gukora ekografi tukareba se harimo umutima waratubaze kugaragara ese inda iri he iri inyuma y'ababyeyi iri imbere muri y'ababyeyi kuko byose birashoboka kuko iyo niyo itubwira ngo ese nigatazi neza na neza imihango tugendeye ku mihango turamenya ngo ese uyu muntu azabyara ryari uyu muntu ingamba zo kumukurikira
nizihe byose byadufasha kugira ngo tugende tumukurikirana neza kandi natwe dufite dushingiraho murakoze murakoze cyane dokteri ku nama ndetse n'inyigisho nyinshi mugejejeho ku bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima mu nyungu z'abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima nk'inama mwagira abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima kuko inama zanyu ziba zikenewe ziba ari ingenzi nizo zibasha kudufasha kugira ngo turusheho kugira ubuzima buzima ubundi tugasoza so inama twagira abadukurikira bose nuko mu gihe umukobwa cyangwa umudamu yakoze imibonano mpuzabitsina akabura imihango ntibidashaka kurya test ya pregnancy hanyuma akareba niba atwite icyumweru kimwe nyuma akaza tukamurebera uko ahagaze kuko twavuze ekografi ni igikoresho cy'ingenzi cyane kuri twebwe mu gukurikirana umuntu utwite icyo gihe ni igikoresho kitagira inkurikizi igikoresho kidufasha gukurikirana guhera tubonye tukamenya neza ese ubwa mbere dufite inda iri mu nyababyeyi cyangwa inda yacu irahandi nibirahandi irishye niba itari mu nyababyeyi tukira kumenya aho iri agafasha kuko hari naho birangira dushaka kubona kwinda kimwe mu bidutwara abadamu bacu cyangwa abakobwa batwite nuko baba bashobora gutwitira bagatwita ariko inyuma inda ikitari mu nyababyeyi icyo gihe akavira mu nda hanyuma atinze kuza kwa muganga akenshi na kenshi batugeraho bavuye cyane batugeraho bavuye cyane nabyo bishobora bigashobora kubatuma banapfa ariko iyo tubibonye hakiri kare dukora iki turabafasha barabagwa bakabaho cyangwa tukubaha imiti mu gihe bikiri hafi kugira ngo babashe gufashwa neza igihe rero dufite naho inda twamaze kubona ko inda yacu iri mu nyababyeyi arakurikiranwa tukareho gahunda ngo twavuze inshuro 8 zo gukurikirana umudamu utwite tukazagenda tumenya uko umwana wacu ahagaze inda yacu ihagaze cyangwa agira n'akabazo tukamenya akabazo kariko tukabasha kumufasha ku gihe kumufasha kugera abyaye kuko intego yacu ni ugukurikirana umudamu atwite hanyuma akazagira ahabyara umwana muzima umwana muzima udafite ibibazo ariko n'igihe haramutse haboneka ikibazo cyatuma umwana atazaba cyagaragaza ko umwana ibyo bibazo bigaragaye ko atazabaho amaze kuvuka na cyane cyane nk'ubu ngubu dufite n'abandi n'abaganga baba maternal fetal medicine baba tumaze kureba dushaka no gufasha nabo baganga baba maternal fetal medicine specialist bakadufasha kureba ese umwana yabasha kubaho nyuma igihe dufite impungenge hanyuma cyo gihe tugafata imyanzuro ku gihe kandi ifasha twiga abaganga ifasha natwebwe naba n'umurwayi kugira ngo dufate decision kandi nziza murakoze tugana ku musozo w'ikiganiro twa turi gukorera kuri Kigali Citizen Polyclinic akaba ari ivuriro riherereye hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda hepfo ya stade amahoro hirya ya banki ya gisirikare yitwa CSS ntago twabura gushimira Dr. Nimubona Emery akaba ari muganga w'inzobere mu bijyanye n'ubuzima bw'umwana mu nda ndetse n'umubyeyi utwite muri rusange n'indwara zifata abari n'abategarugori twashimira n'ubuyobozi bw'ibitaro bya Kigali Citizen Polyclinic ku murava n'ubwitange bagira mu guharanira icyatuma ababagana bagira ubuzima buzima namwe bakunze ikiganiro ubuzima buzima icyo tubashishikariza ni ugukurikiza inama mugirwa n'abaganga b'inzobere tubatumiriye abatandukanye bityo mukarushaho kugira ubuzima buzima aho muherereye hose impande enye z'isi mwumva ururimi rw'ikinyarwanda ikindi izi nyigisho ni mukaziherane mujye muzisangiza n'abandi ndetse mukore na subscribe kugira ngo duhorane mu biganiro by'ubuzima hamwe n'inzobere mu bijyanye n'ubuzima Mwari kumwe nanjye Imana ishimwe Renesa Diki mukomeze mugire ubuzima buzima.